Préfet, impossible mathematical. Uri kumwe na cya kiraya cyananiranye bita Dani. Jamais, jamais, jamais. Dani ni umwana utumva premièrement, deuxièmement ntafata note mu ishuri, troisièmement akunda abakobwa kubi, quatrièmement ni umuntu utumva ntabwo. Ubu kirasa cy'ubuguru. Yesu! Kimaze ibyumweru 2 naryaye icyumweru kimwe. Ubu ngubu umubyeyi nagutumye ari hehe? Ari hanze préfet. Genda umubwire yinjire. Umubyeyi namuzanye préfet. Mwicara aho ngaho. Muraho wa mubyeyi we? Turahasa ntabwo ukora ko turi hano. Ni wowe mubyeyi w'uno mwana? Uri kubona ndi muri umunasi cyangwa mukuru? Yesu! Préfet naje kumva ikibazo cy'uno mwana wanjye. She what? None se wa mubyeyi we, uyu mwana ko nari naramuhaye icyumweru kimwe ari mu rugo kubera amakosa yari yakoze, ukaba uje hamaze ibyumweru 2, habaye ikihe kibazo? Préfet nari ndi Dubai, nari mu butumwa bw'akazi, niho nakorera akazi kanjye, none ndaje nsanga umwana yicaye iwanjye mu rugo, nari nje kugira ngo menye ibyo yakoze hano ku ishuri. Hey! Nta kibazo ariko tu nabikwibwirire nawe amakosa yarayazi. Niko Petit, ni ibiki wakoze? Nafata note, gukererwa ku ishuri no kudakora amasuku mu kigo. Simvuge ko ari nanjye ndaya mbere mu kigo. Bimwibwirire nyine yose, si wowe ubikoranye. Funke! Nanjye ndaya mbere muri iki kigo. She what? Niko Petit, ibyo ngibyo nawe warabikoze. Ari nyoko nanjye nibyo wakurikije. Ariko se viye urumva ari umwana w'umuhungu ukurikiza nyina. Bivuze ngo nijye wakurikije. Yesu! None se viye mbere kuba bakubwiraga ngo ujye ku ishuri ukagenda ukicara mu nturusu, ukagenda bagutereza 10 ku 10 ugataha uri kurya nta n'ikintu wigeze ukora. Perfect. Iki cyana cyanjye mwihanganiye igihe kugira ngo ngikosore, ariko mwihanganiye yige kino gihembwe kimwe. Umubare yige kino gihembwe kimwe gusa, ibindi byo nzamukosora. Azaba yagiye ku murongo se. Ariko ntabwo byapfa kugenda gutya ngo duhite tumugarura mu ishuri. Reka nze nkohereze akantu hano. No, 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 no. Aka ni akadosiye nari namukoreye, ugiye gusinyira hano yuko niyongera gukora irindi kosa na rimwe nzahita muharamvuye ya burundu ku buryo atazongera kugaruka kuri iki kigo. She what? Ah, ubundi préfet, iyi ni parcelle ndi gusinyira ni iki? Ese si umwana wawe usinyira? Je ntabwo mbisinyira. Hello, I'm people. Ni wa musore wanyu mukunda cyane Dizo and Maître Zwi guturuka muri Dizo Comedy. Dizo Comedy turi abanyarwenya baje gushimisha abanyarwanda. Mudufashe mukande subscribe kuri channel yacu Inyungu TV, bityo muraba mudufashe ku buryo bukomeye. Nimba ufite icyifuzo cyangwa ikibazo ushaka kubaza Dizo Comedy cyangwa ushaka kudutera inkunga, hamagara kuri izi nomero. Dizo Comedy turi hano ku bwanyu, mudufashe mukande subscribe, musharinge video zacu, bityo muramufashisha impano zacu kuzamuka. Turi hano i Gisenyi twiteguye kwakira abantu bose badukeneye. Maître Zwi, inkunga ya mbere ni iyihe? Kanda subscribe kuri channel yacu Inyungu TV udutera inkunga kabisa.